Changi Company Limited Healthcare turagufasha ku ndwara zitandukanye zangiza ubuzima nka diyabete, umutima, umwijima, inzoka, impyiko, imitsi, abatagira akanyabugabo, asima, hémorroïdes, indwara z'imyororokere, umugongo, kuribwa ingingo, uruhu, amaso, amatwi, guta ubwenge, ubumara butandukanye, imihango idakama. Tunasuzuma dukoresheje mashini. Hari n'izivana imyanda mu mubiri n'izikangura ibice by'umubiri bisinziriye. Tubazaniye imiti y'ibimera nyafurika. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero zikurikira: 0786841544. Ikaze muri Sanga muri Ishangi Company Limited. Mu Ishangi Company Limited uhasanga ibisubizo by'indwara zose ufite. Ah, iki gicucu nibagiwe kukibaza ibyo turi bwarye, ariko wagihamagara kare nta n'amayinite mfite. Reka njye kukibaza ibyo turi bwarye, ikintu ntahaye na mwaramutse. Ya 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 ya, korona iraringaniza bro, ibyo byombo byose niwe ugiye kubyoza. Wahora n'iki data utaringaniza se mwana? Nari umugabo wari ubwo ihabwa intebe ko ntarebe twe tuzarota umusaza afunga. Umva ko bavuga cyakora ikintu ndi bwagufasha, ndagufatishiriza imbabura yonyine ibindi byose. Reka nkubwire, cyakoze naha none se kuri umuvandimwe, ariko reka ngufashe, sibyo? Iminsi yose twe. Nanjye ishize n'igihe kareba njyenyine kuba wadomotse se mwana. Aha ariko umva nkubwire. Umva ahubwo, turarya iki mwana saa sita? Yewe mwana, reka nkubwire, si agatsima se siko gahendutse? Si ubizi se? Ubugari ejo, ubugari nijoro, ubugari oya mwana, uyu munsi reka duhindure basi turye nk'akawunga cyangwa imyumbati. Umva sister, nta muntu ukigaye ibyo kurya. Ni ukuvuga ngo korona yabaye ruringaniza ku gapfukamunwa byose, none ko dusigaye twoza ibyombo dupfutse umunwa. Ahubwo se wowe wakaguze? Kare kare, hari aho njya se? Nawe ujya? None se uvuye he? Nyine nayo nirashije ku muhanda tu, aho nyine nibutse icyo tugomba kurya, ubuse nanjye bamfata. Basi ugure kawunga. Ubwo nyine turarya akawunga, reka njye kuyizana. Sawa dada, ntaribi. Ari. Ese twari mwebwe mudutunze? Umva, imbabura yonyine niyo mfatisha. Yonyine? Yumva yonyine. Imbabura yonyine niyo afatisha umurezi? Harya ngo ni uko asigaye antunze? Sha, nari umugabo ntihabwa intebe. Korona ha, ntabwo nzakwibagirwa. Sawa nyine, ariko ntari njye nzakorera nawe nzamwishyura, azajya anyoza n'ibirenge. Jya ni ukwishyura. Papi yambwiye ko ari muri izi karitsiye, ndamenya ari kamuhamagara. Kanda akanyenyeri cyohereza iyi njyana. Ubuhanga n'igikundiro nageze ku bana. Aha. Hano? Guriye se ko nahageze nkakubura? Wageze mu ihuriro ry'imihanda? Cyane rwose. Reka nze ngutore. Ukibanguka. Wahageze? Nahageze, nari nakubuze. Karibu, dore ni hano. Ukuntu nagenze nkaruha, naturutse mu rugo n'amaguru. Ubundi wowe iyo uza kugura imodoka warantwaye. Ari we. Ubunebwe bwanyu, ubundi si ubwumbi wubakiye hehe? Nta n'agapfukamunwa wambaye. Agapfukamunwa njye nabuze amafaranga yo kugura, sinakata isuka yanyuma. Dukeneye kwirinda Abanyarwanda twese, tukarinda n'abandi. Niko bimeze, aho ngubu mpaye nayo y'agapfukamunwa mbe nyabitse. Udupfukamunwa hari twinshi, ukeneye tugura angahe? Nshaka ka made in Rwanda, sitwo turi hit. Hapfo sha, burya ntunaruhije. Oya. Kumva nta nubwo uruhije. Ntabwo yawe ubwo wasanga mba ntanayifite. Reka nze ndebe, nta mbwa ibura 100 sha, utazansa. Yamenye. Utazansuzugura sha, reka nze nkurebe. Yamenye. Bake ngaho nimwakire. Ubu nanjye ngiye kugura agapfukamunwa nk'abandi, noneho nanjye nzagaruka none napfutse umunwa. Iryo jambo ni iry'ibanze ku muturarwanda wese, wabyumvise? Nabyumvishije. Ariko ntumpamagare umbwira ngo baragufashe ngo ntiwabuze agapfukamunwa. Nanjye ndahita nkagura, iyi butike iri hano ruguru ndahita nkagura, si wabugira se? Sawa. Ntabwo tuzabona n'abantu baheruka guhitana n'ahantu udupfukamunwa bakeneye. Eh, hagarara aho ngaho, agapfukamunwa kare. Mbese ko mpagari kuri? Genda umudugudu. Mudugudu, bigaragara se kuri mudugudu? Uyu ni umudugudu wanjye. Umudugudu wawe, bigaragara se ko ushinzwe umudugudu, ahubwo mutari babambuzi tuzi mu muhanda. Mwereke ikarita. Yinyereke. Dore ngiyi, wayibonye? Bari bampaye amafaranga yo kukagura, ngiyeyo. Okay, reka tuze duhamagare ugurisha agapfukamunwa. Nakawe se cyangwa nakurira mu? Njyewe urabona ko nambaye, ihereza uru rutambaye. Nyamukara namukwera neza. Yashyira hasi, korona zaraje utanyanduza. Mbese ko wagafashe? Akira. Korona, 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 korona itubujije gusenga, korona itubujije kujya mu tubyiniro, korona itugize imfubyi yo kunywa. Abasheri bo muri ino minsi nabo, ubu se ayo nari nsigaranye sinyamuhaye? Mana ntariba ariko. Nta kibazo, ariko korona eshatu urakapu. We sha, ugiye mu rugo nta mwana ugira. Are. Ntagende, ntagende sha, dore n'undi ndamubonye, reka nze mutangire nawe, ndamutangira baburetse. N'uyu we agiye he koko? Hagarara, hagarara, agapfukamunwa kari. Nakaguze ndakamesa inkirakarya. Ufite amafaranga tuguha kandi? Oya, ayo mfite nari ngiye guhaha. Reka bakuzanire agapfukamunwa. Muzana agapfukamunwa. Kukireba nk'igisambo se kiranyishyura? Sinzi kajya ariko. Utanyishyuye turitabaza inzego z'ubutegetsi. Sana wowe gusa. Kwa numva se uvugane na Maganya. Agapfukamunwa kanjye si ubuntu. Ni amafaranga inote ya sengisi. Dore kandi ngaka karanagukwira. Gira hirya utanyegera. Kansiga. Bya Yesu. Uno muntu ubanza anafite korona. Icara hasi. Icara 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 icara. Icara. Ubanza afite korona bwana muyobozi. Icara hasi. Icara. Icara hasi. Icara icara icara. Baba we. Amagara ya nimero 114. Ye baba we. Ni umurwayi yaratwinjiyemo. Hana yanjye. Tugiye guhamagara ya nomero ya muganga baze batwara umurwayi wa coronavirus. Oya ibi si ibintu rwose, hamagara ya nimero. Hanyuma ngo uhamagara kangahe? Umwana bite? Ko muri kwahagira bite byawe? Yewe shiri impumu banza umbwira sibyo? Gaho shiri impumu mbwira. Abapolisi batangiye kundangira n'agapfukamunwa. Rero ntuzongera kugenda utajyanye agapfukamunwa sibyo? Njye ntabwo ndasubira ntafite agapfukamunwa. Rwose. Karinjiye bataho bankurikiranye noneho kanigira no kurya. Ngaho genda sibyo? Nanjye reka mbe nkomeza akazi hano hanze. Umwana koko nawe azankorarisha umuntu wari ugiye nta gapfukamunwa afite kandi kuko azi ko hano mu rugo n'akaguzi kandi kemewe koko niyo bamufata rwose niyo wenda kumwigisha ariko ntazasubira ku muhanda rwose. Ese mubyeyi kuri kwivugisha bite byawe? Yewe wahora n'iki koko umwana uri hano rwose yari amaze kunanira, yagiye umwana wagiye ku muhanda atambaye agapfukamunwa kandi uzi ko ari ngombwa kwambara agapfukamunwa bahora babitwigisha. Umva nkubwire, nta muntu wemerewe kohereza umwana mu isoko. Wabyumvise? Nabyumvise. Cyangwa se bazabazanira ibyorezo. Nta gapfukamunwa. Muri hehe? Oya rwose ubu nanjye ubu ngiye kumwigisha ntabwo azongera gusubira atakambaye ibyo. Ubwo rero reka nigendere ngakomeza wivugisha. Ishangi Company Limited Healthcare turagufasha ku ndwara zitandukanye zangiza ubuzima nka diyabete, umutima, umwijima, inzoka, impyiko, imitsi, abatagira akanyabugabo, asima, hemoroide, indwara z'imyororokere, umugongo, kuribwa ingingo, uruhu, amaso, amatwi, guta ubwenge, ubumara butandukanye, imihango idakama. Tunasuzuma dukoresheje mashini, hari n'izivana imyanda mu mubiri n'izikangura ibice by'umubiri bisinziriye. Tubazaniye imiti y'ibimera nyafurika. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero zikurikira 078 68 41 544. Ikaze muri Sanga muri Ishangi Company Limited. Mu Ishangi Company Limited uhasanga ibisubizo by'indwara zose ufite.